Ameze neza. Ameze neza cyane. Mana, uhagaze neza. Murakoze cyane. Urundi yageze bite? Ya, Burundi byari sawa cyane. Ndagirango umunsi umwe wanyine n'ubushize kuko naje nimugoroba. Ya, navuga ko byagenze neza cyane, narishimye kabisa. Ubundi ujya kujya i Burundi ni ubwa mbere cyangwa ubwari ubwa kabiri cyangwa se ubwa gatatu? Byari ubwa mbere ngiye mu kazi. Nta n'umukobwa wari ufite byibura aho wagutetega uri nta? Aya, ngiye mu kazi nyine. Akazi ndabyumva byibura, niba ari akazi ariko Buravani agezeyo hari izina afite? Wasanze hari izina ufite? Nagiyeyo ngiye mu kazi, bantumiye ngiye muri show. Rero ibyo ari byose ntekereza ko, sinzi ko nabyita kugira izina, ariko nyine ibikorwa byanjye bigerayo kandi barabikunda cyane. Nacyo nabashije kubona ngendeye kuri show burya agenzi. Ishusho wabonye mu muziki wa Burundi waguhaye iki? Ntabwo nigeze mvuga ngo nanarize umuziki w'u Burundi kuko ntabwo uwo mwanya wari uhari. Ahubwo icyo navuga ni urukundo rw'umuziki bafite, nibyo nabonye kuko nibyo nyine nahuye nabyo. Nakoresha ahantu hari umuhanda munini bafunze wuzuye wose. Ya, birando, mbese ibyo ngibyo bishimisha umutima wanjye, ndavuga ni kumbe ka kazi dukora kagera aho kagera. Bica tuvuga ngo wageze i Burundi bafunze umuhanda, show aho yabereye umuhanda bari bawufunze. Navuze ko umuziki nyarwanda barawuzi, barawumva? Ya, barawukurikirana kabisa, barawuzi cyane. Uririmba byari bimeze bite? My man, sha, byari ibintu ntashobora no kumenya ukuntu mvuga kuko yari show nini, nk'uko wafata umuhanda munini kabisa ugera hirya ahantu utanareba bakawufunga, hakuzuramo abantu, hanyuma ukaririmbana n'abo bantu. Sinzi definition ahereza ibyo bintu, ariko byari ibintu byiza cyane bishimishije umutima. Nk'umuhanzi nyarwanda utanekeza ko hari isho byaguhaye uva i Burundi wageze mu Rwanda, cyangwa se ujya kujyayo, inishusho? Ishusho byampaye ni uko umuziki wacu ugera kure kandi ushimisha imitima y'abantu. Nabonye urukundo kabisa rwinshi i Burundi. Ni ikintu cyo gushimira Abarundi ko bakunda umuziki wacu, ariko noneho nkanashimira by'umwihariko Abanyarwanda bawukunda, kuko ngira ngo ibintu byose ubundi bihera mu rugo. Birumvikana ko uri mu Rwanda, umuziki ukorwa mu Rwanda, ukajya mu mahanga rimwe na rimwe bakakwereka urukundo. Ariko se Buravani, wowe mu kuba wasakaza umuziki wawe, hari icyo uteganya? Ibyo nkora byose nibyo mba nateganyije, kandi urukundo barunyereka buri munsi, ntibahwema kurunyereka. Ni nayo mpamvu nanjye nkora nteganya ibintu bishyashya imbere. Nk'ubu ngubu haba hari indirimbo nshyashya, hari izindi nyinshi ziri muri studio, alubumu iri mu nzira irimo iraza, gahunda z'ibitaramo zirakomeje. Navuga ko hari ibintu byinshi biri muri mu bubiko bigomba kuzaba mu minsi iri imbere. Uravuze ngo alubumu izasohoka ryari? Ibyo byose biri muri process, nk'itariki ya album ndetse n'imyiteguro yose yo kuzuza. Ibyo byose tubiriho, nitubirangiza nibwo tuzatangaza tuti itariki n'iyi album yitwa gutya iriho indirimbo. Buravani na New Level hari cyageze biratandukana, ariko si magingo ahangaye. Umubano uhagaze ute? Umubano umeze neza nyuma yo gutandukana, twarasubiranye, dukorera muri mu bufatanye nk'ibisanzwe. Utandukana nabo cyangwa se utari kumwe nabo wahombye iki?
prefera kudatekereza ku byahise ahubwo natekereza kubyo dufite gukora kuko akazi tugifite ni kenshi rero nirinda gutinda cyane kuko naratandukanye nabo kuko izo neven mazabayeho zifite n'ibyabyo zakoze ariko ubu ngubu nita cyane ku byo turi kwamvizaje gukora turi gutekereza gushyira mu bikorwa hari icyo byibura waba uratakaje igihe cyose giye mpora njye imbere navuga ko aho narindi umwaka ushize atariho ndi ubu ngubu ngendeye n'ubundi ku bikorwa mbaye ngenda nkora kugeza uyu munsi rero niyo mpamvu nta na rimwe ntekereza ku by'inyuma kuko ntekereza ko iyo ngiye gutekereza ku by'inyuma bishobora gutuma nta n'avansa ntatekereza iby'imbere rero mprefera noneho gutekereza iki nakora kugira ngo ntere imbere kurushaho uyu munsi guravana we aramutse avuye mu rugo iki ni cyambere yitaho kurenza ibindi byose ni iki kugira ngo avuye mu rugo ikintu nitaho kurusha ibindi ni ikira yita kuri byinshi byibura ibintu bitatu yitaho kuvuga ngo guravana agiye gusohoka mu rugo ni ikihe kintu yitaho kurenza ibindi byose Nshobora kwita kumenya niba nsize ibintu byose biri ku murongo ku buryo nimba ndi butahe naniwe ntari bugire ibintu bindi nsanga bikeneye wenda neza yanjye intervention yanjye hanyuma nkameka ngashobora ko gahunda ngiyemo mfite ibisabwa byose kugira ngo ize kugenda neza uko igomba kugenda urumva ari ibyo ngibyo ntibangamiwe buravana cyangwa se mu gihe utishimiye mudu urimo ni iki kiba cyakubayeho njye ntishimiye mudu ndimo ok nshobora nko kubona ibintu biri unfair nkabona se hari ikintu cyabaye ku muntu arenganywa nkabona se hari nkabona tu hari amakosa amwe n'amwe aba ku bantu ugasanga akozwe bitewe n'uko umuntu arusha undi ubushobozi bwo kuba yakora ikintu cyangwa se hari ikintu afite undi yamushakagaho ariko akakimwemera ko nyine abifitiye ubushobozi biranfeya rero ikintu kiriya gituma mbona ibintu nk'ibyo gishobora gutuma nirwa ntameze neza cyabaye kuri njyewe cyangwa kitambayeho cyabaye ku muntu mugenzi wanjye amahoro avuye iki kuri wowe amahoro ni byose kuko amahoro adahari ntabwo twakora umuziki amahoro adahari nta n'ubwo twaba tubona inshuti n'abavandimwe bacu amahoro navuga ko amahoro ari byose kuri njyewe bivane mu magambo bishyire mu bikorwa niba ko kunkunda hari igihe ushobora kuhagira kugira runaka ugasanga wenda hari umuntu ukubangamiye kuri social media cyangwa se ahandi hantu ni igihe kintu kikubangamira kuri social media kuri social media nta na rimwe njya nita cyane ku buryo yambangamira ngo itume ubuzima bwanjye butagenda neza buriya social media ni ikintu umuntu ashobora kuvuga icyo ashatse nubwo yego ushobora kutabemerera ko barenga imbibi ariko ntabwo ari ahantu wajya gukontorora ibihabera cyane ko usanga wenda na byinshi bishobora kuba atari byo rero social media sinyishyiraho umutima cyane uyu munsi umuntu ugiye kuri social media akaba yabona nimero yawe cyangwa se akaba yagira n'ahandi hantu akora nimero yawe ariko akakubangamira mu bundi buryo ugasanga wenda mu bundi buzima arakubangamiye byakira ute umuntu ubangama kuri social media aba akoze amakosa kuko aba ari kuviyora privacy yawe niba ariko nabyita cyangwa se kuviyora uburenganzira bwawe akoresha izina ryawe ko ritari ni ikintu kibi gishobora no kuba ngira ngo wenda cyamuviramo ingaruka zitari nziza rero bishobotse nkamubona namuganiriza nkabimubuza bitanashobotse ko mubona ubwo ngubwo nashaka wenda izindi nzego se zibishinzwe zikagira icyo zibikoraho buravan ahandi mu bindi bihugu tuzi ko byibura hari uburyo bafatamo umuhanzi social media abantu bakontorora nyine ibyo akora uyu munsi buravan management yawe ese byibura ishobora kuba yakora ibyo wifuza biterwa
biterwa kuko buri hari igihe mba nifuza wenda birenze ubushobozi bwa industry ubwayo apana ubwo abantu dukorana cyangwa se iki ugasanga rero byagorana rero icyo gihe ugerageza kwa justing bitewe n'uko ubona ubushobozi bitewe n'uko ubona industry bitewe n'uko ubona ibintu byose biri bigukikije kugira ngo umuziki wawe ukorwe icyo utarabona navuga ngo wowe ubwawe uhabwa muri industry ya muzika ni iki oya nta tubivuze gutyo ntaho utifuza ko industry yacu ijya ku rwego mpuzamahanga tukaba abantu bahagaze kandi bemye kuri industry nyafurika sinavuga y'isi kuko y'isi burya igeraho ari uko waciye kuri afurika rero igihe tutarahagarara ntabwo navuga ko yampaye byose industry ariko nanone ntabwo nzategereza ko industry bimpa kuko nanjye nyirimo igikenewe rero ni uko njyewe nkora pati yanjye abanyamakuru bagakomeza bagakora iyabo kandi barabikora natwe turacyabikora rero uko dukomeza tugenda dukorana mbese agatoki ku kandi mbese dukorana duhana imbaraga niko bizagenda biza rero ndavuga nti ahubwo tuyuba Rwanda Music Fest ni igikorwa navuga ngo twese dukeneye ko abanyarwanda bose bakinywa cyangwa se bakaba bakinwa mu buryo bwose bushoboka bakagira n'aho twifuza Rwanda Music Fest nicyo ubona uyinenga nicyo ubona uyishima Rwanda Music First we need to make it first yeah. we don't need it to be first as in tutekereze ko yaba first then tutekereze ko bizikora ahubwo nitwe tuzabikora kugira first rero nibyo nakubwiye abanyamakuru bazakora pati yabo niba ari ukuwukina bawukine abahanzi bakora umuziki uri kuri standard ya mbere nyine first if you mean first then it's first ubwo rero icyo ni ikintu navuga kireba buri muntu ubwo n'abakunzi bizatuma n'ubundi wa muziki wabera wa mbere urumva rero ntekereza ko still icyo ni ikintu cyo gukoranaho twese kandi ndanashima ko biri gukorwaho kuko turabibona buri munsi niyo mpamvu navuga ni turi mu nzira itari byo ariko dukeneye gukomeza gushyiramo imbaraga niki wakambura Buravan akabuze ubuzima bwe wanyambura ibyiringiro ngira mu mana kuko buriya ntekereza ko nta kintu kitashoboka uri kumwe n'imana unyambuye kandi nabyo sinzi kwa binyambura kiri kunyisha ubwo rero nabura ubuzima ari uko mpfuye usengerayo simfite idini cyangwa se itorero ntondaho buri ku cyumweru gusa ndi umukristu bizera ko nakijijwe n'amaraso ya Yesu usenga bwa mbere wasengeye hehe nasengeye hehe ni urusengero ntatekereza ko ruzwi cyane ariko urusengero ruri ku musozi wa Kimisange yego uyu munsi umukobwa aramutsaga ko Buravan amukunda Buravan ntabwo umuzi ese koko wamukunda cyangwa ntiwamukunda oya nakunda umuntu nakunze ntabwo nakunda umuntu kuko wenda azi ko amukunda cyane namukunze nanjye namukunda rero ntabwo namukunda kubw'ibindi bintu byaje nyuma byaje nkumva ngo ibyo bintu bituma mukunda ushaka ko wahindura look gute wahindura look nahindura look nka gute nk'umukunzi wawe Yeah, I do that all the time. Mpora hari igihe mu minsi yashize nayo nashyizemo tentire ngiye kuri stage ngiye nakora video hari n'indi video nakoze mfitemo ibisuko guhindura look ndakubona akubonye uko utari ubyakira uti sintekereza ko icyo ari ikibazo cyanjye ntabwo mbitindaho ibyo ari byo byose abazamenya ko ndi cyangwa se natabimenya nabwo bibaho ni ubuzima kandi koko buri wese afite uko abayeho ese byibura wowe waba utekereza kuba uko utekereza kubaho urabyishimira uvuze uko utekereza nyine ukubaho nk'umuhanzi ukaba wagera mu bundi buzima ugasanga wenda hari iki uwo usabwa cyangwa se n'ubundi buryo wenda ubayeho urabyishimira nishimiye uburyo mbayeho ariko sitiyo ndashaka kubaho neza kurushaho
rena yamaho mbyo kankaje ukazi ngakora kugira ngo bibereho urugendo rwisumbaraho gusa sofa uko mbayeho ndabyishimira ntago ntacyo nshinja imana niba navuga akazi kandi usibye umuziki uravanze duhishuriyewe ntago utubwiye ati nize ibi n'ibi buravanze akora ibi n'ibi usibye umuziki niki kindi kora ubu ngubu nkora umuziki gusa niko akazi nahisemo ndi umuprofesional w'umuziki ariko ubundi nize economy nari nananiye ufite niyo nize economy na math na computer science ariko sinigeze nkurikira inzu ya computer science cyangwa se imibare ahubwo nari ndi muri mu nzira irimo economy cyane na business hanyuma nibyo nahise nanamfata mbishyiramo n'impano yanjye ubu ngubu ndi umunyamuziki reka tujye ku musozo buravanze umuziki w'umunyarwanda ubu ni ute ngira ngo nibyo twahereyeho twavuze umuziki w'umunyarwanda uri mu nzira itari ngufi ariko urimo uravanze urimo uratera intambwe ntabwo iyo nzira urimo ihagazemo uri mu nzira ndende ariko urimo uragenda rero iyo nzira igihe tuzajya kwisoreza cyangwa sinzi ko n'iyo nzira isozwa kuko bisaba gukomeza kwavansa ariko rero icyiza navuga ni uko urimo uravansa ahubwo navuga ntitwe tuwurimo dukomeze nyine dushyiremo imbaraga kugira ngo wavanse byihuse ni irihe kosa abari mu muziki uyu munsi bakoze ubona ari ikosa rikomeye ibyo still bijya gusa na bya bindi bya new level navuze ntabwo niba bararikoze rishobora kuba ryarabayeho sinanarize ntabwo ndifite hafi nahita mbona ariko nanone sinshaka kurishaka niba ryarabayeho yari amakosa byo ariko ubu noneho turi muri present turebe icyo dukora kugira ngo tuwuteze imbere kurushaho nibyo navuga uyu munsi buravanze urakunda of course ufite umutima ndakunda umukunzi ahetse kandi ubu nta mukunzi mfite uwo witwa umukunzi ntawe mfite ariko ntekereza ko kizagera nka mubona tuba kuri uwo yakoze ubukwe hari indi sitepu yateye buravo ni ryari urumva deje sitepu zigera ku bukwe ni nyinshi rero igihe nzagerera kubanza kuri sitepu ya mbere deni wenda nzahita ntangira gutekereza sitepu zikurikira urukundo rwo kuba mwamenyanye se uri kwishimira umuntu nakwishimiye nabwo twatekereza ibyo bindi noneho nkaba nanavuga nti muziki kingana gutya nzakora ubukwe umukozi wa buravani magingo aha ngaha icyo amubwira yes umuntu ukunda buravani nk'umuhanzi namubwira nti arakoze cyane icya mbere ndamushimira ariko nkanamubwira nti nakomeze nshyigikire uko ashoboye uko abyumva hari henshi abantu baba bagerageje ntagera ushobora kugera ahantu ukumva hari ibintu bimwe bavuga kuri buravani wenda wowe ubizi ukundi cyangwa se hari uburyo babona umuziki we wenda we hari ikindi wavumbuyemo muri uwo muziki uburyo bwo gusapotinga umuhanzi bari bwinshi rero nabasaba ko bakomeza gusapotinga kuko iyo numva mfite iyo sapoti nibwo nanjye nkomeza gukora numva ko mfite abantu turi kumwe usibye ko nanabashimira sitiyo ko ibyo babikora rero navuga nti nabifuriza amahoro n'imigisha biva ku mana ubundi dukomeze kabisa dukore